mu nama y'igihugu y'abagore ku mwanya w'umuhuzabikorwa hatowe Nyirajyambere Belancille Umuhuzabikorwa wungirije Ingabire Marie Chantal naho umunyamabanga aba Umutoni Carine umunyamakuru muri RBA mu nama y'igihugu y'abafite ubumuga umuhuzabikorwa yabaye Imbabazi Olivia yungirijwe na Ugwaneza Norbert naho umunyamabanga ni Ngirente Philippe naho mu nama y'igihugu y'urubyiruko umuhuzabikorwa watowe ni Iradukunda Arodi yungirijwe na Nyamaswa Fraswa naho umunyamabanga ni Dusenge Marie Grace aba batowe bategerejweho byinshi na bamwe mu babatoye turifuza ko bareba hahandi habonetse imbaraga nkeya hahandi hakiri babagore bagicururiza mu muhanda abo twita bacuruza gataro hahandi hakiri abana batarajya mu ishuri hahandi hari umugore wirirwa kubitwa n'umugabo we aho hose bakahazamura kugira ngo umugore atere imbere kwita ku bakobwa babyari babo cyane cyane kuzamura ubukungu bw'abagore cyane cyane barebo hasi bakora ibimina bakora amashyirahamwe ateza imbere abagore ikindi twifuza ni uko bahagurukira rimwe ku buryo muri iyi myaka iri imbere itanu umugore w'umunyarwandakazi azafite abavuye n'aho yageze mu iterambere muri mbamutima ndetse n'imibereho rusange harimo urubyiruko rugihura n'ibibazo by'inda zitateguwe ku bakobwa ndacyari urubyiruko rugifite ibibazo byo gukoresha ibiyobyabwenge ibyo birimo bintu bikibangamiye iterambere ry'urubyiruko muri rusange hari ibibazo byinshi byugarije urubyiruko ari urwarangije kwiga ari utararangiza kwiga ariko icyo twifuza ni uko batuvuganira kugira ngo babone imirimo bave mu byo barimo benshi bari mu bintu bidakwiriye no mu nzego zose umuntu ufite ubumuga yajya agaragaramo ntibatorwe mu bafite ubumuga gusa ariko no mu bindi byiciro bagatorwa kandi umuntu ufite ubumuga akaba umuntu ushoboye cyane cyane mu bijyanye n'ubukungu bamwe mu batowe hari ibyo bagiye gushyiramo imbaraga ni ugukangurira abagore kongera gusubira ku nshingano zabo bakamenya ko ari ababyeyi bahekeye igihugu kandi babyariye u Rwanda ndetse n'isi muri rusange kuko umugore ni umutima w'urugo dusubiza abana mu mashuri dukangurire imiryango ibanye mu makimbirane kuyiganiriza kuyegera kongera kumva rya tegeko ry'uburinganire n'ubwuzuzanye abaryumvishe nabi tukongera tukababyutsa icyo nifuza gushyiramo imbaraga nuko hari politike y'abantu bafite ubumuga iherutse kwemezwa n'inama y'abaminisitiri niyo nifuza kugendera muri uwo murongo kugira ngo abantu bafite ubumuga babashe gutera imbere perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora profeseri Kalisa Mbanda yavuze ko amatora yakozwe neza kandi mu mucyo byagenze neza kurusha ndetse n'ahandi hose twabonye nta mfabusa n'imwe twigeze tubona amatora yagenze neza batora ku mugaragaro batora abo bifuza gutora nta gahato kandi nkurikije imigabo n'imigambi yagiye ivugwa n'abakandida n'abakandida batowe bafite ubushobozi bafite akamenyero mu mirimo muri aya matora kuri buri cyiciro hatorwaga abayobozi barindwi barimo batatu bagize biro bakaba batorewe manda y'imyaka itanu Jean Paul Turatsinze I Kigali